Attention kabisa match remereye cyane hagati mu kibuga kwa Ndashimira Shani chumika pasi hagati mu kibuga vanga vangari ya Runo nzima ranyerera ari umpira uvaho Joseph Sanke uyu numunyaga na Joseph Sanke musore bamwita Joseph Sanke no musore wavuye mu kibuga cyagana akakina ikipe ya Mwanza United atasya marinyenge zamu umpira muremure cyane kwa Semani Mapre team captain kambe gitambara mireke vya amaze gusimburwa nibyo Sabimana Emma Brema atuje neza cyane cyumva pas kandi shimeje cyane yavuye muri equipe ya Mwanza United sisi yafite combinaison yiremere cyane umuntu bita Joseph Sanke ndaho nundi bari kumwe bakinaga gati mu kibuga abana muzima attention fiamme de pim ngi miam pira ufunga neza cyane kwa Sanke Conte attention elenga kangi ayaya left equipe nziza nibyo nibyo ape yaraguze fite n'equipe iremereye ariko na Rayon Sekipe iciriritse gutyo atasera tera bugingo akimu Pasqua Charles Pale eh mana nyagasani Haruna Niyonzima ari yahageze tango pass magique pass ya mazi bamwita bugingo akimu ariko uyu musore ameze neza cyane niba ari umuntu uhagaze neza cyane umuntu bita bugingo akim deremere cyane ye baba we yatsere bompiro giye kurengurwa n'ubundi na equipe ya Rayon Sports kurani n'ubundi kwa bugingo akim Haruna Musa Macharewa aza kumusaba paro atimereza ni ikorera utuntu ibintu byo gukorogana nabyihoreye oya nabyorere Macharewa ama FM y'i Burundi yaramutokinze aturi kwicira abagenzi bawe cyo bintu byo kuza kurugana iri ni equipe nziza ni equipe buri muntu wese abayifuza gukinamo si tunono kubakinywa barundi bagiye bagiramo ibihe byiza murabazi bagiye bacamo eh aba papa play na barundi urumva ati rero bira bina bihagarike areke gusibira inzira bagenzi be nari ndi ko cyumva cyo kigano rwose efe nayo bwo ndi abemera cyane abantu ba hari azabushungura ndababona cyane abantu ba papa utam na batana mu bacu ama murebe hano rero twatwizera ko ibintu ari fresh cyane kabisa mpire turengariya biracyari ubusa ku busa hagati y'impande zombi Rayon Sports official ubusa ekipe ya Mwanza United ubusa ewa hatani ibintu biragenda bite ataliza kabisa yatirebe Joseph Sanke umupira ufana aho garuka kwa Runa Musa Majarewa funga baro neza cyane karebu banza karebu petit frere wa mbanza Joshua ski yahanitse inkweto mbanza Joshua arangije kariyeri nabi kurangiriza muri Muhazi si tuku bintu bya discipline byarambabaje pe cya gushakishiza muri za rutsira biranga tire kare cha bro wari umutana mwagiye ko na wari utuma cyo kare rwose nkavuga ati uri irangije kabisa eh yo namba bwisi kuri cyane nibyo cyane kabisa gera ubwaga Joshua ndagera kugiraga oya rero muri iyi mikino hano se ya gishuti yaragiriye babuno ubukipe butoya bujye buyigora reba equipe bahereye iri ya njanuzi ya gorira gorira ne equipe igora Rayon Sports ikintu cyo mu kimenye muri championnat y'umwaka ushize yitsinze kangahe se ubwo yitsinze mureba noneho muri nuzi reba iyi amagaju match ya mbere bakinye kuta yari game ya gatatu ndabyo barangaje kimwe kuri kimwe cyapa pe n'ubundi yarabatsinze reba iravuga ati umutipe udutsinze ewana bahera icyo gihe bamureba bamukurikiza amaso kugeza igihe bamuguze yarangije champion ufite ibitego 13 n'ibitego byiza n'umukinnyi w'umuntu wose w'umu attacking midfield final ari umwataka naga kitwa namba 9 si umu winga ibyo bitego rero akira nka bari aba Jude Bellingham itsinda ibitego nk'ibyo ngiyo uri umukinnyi w'umuhanga cyane baravuga ati reka tukuzane amagaju bari yakubise bitatu ni ekipi y'abagora bagiye i Musanze Musanze waziko arere turi abakubise uramwe kw'imikino ubwo rero niyo mpamvu wahisemo amakipe nk'aya abagora uri kumva kugira ngo mu by'ukuri babanza bati duhagaze dute nibyo turaguze turi kongeramo abakinnyi aho tugeze ahangaha ya makipe kituboraga byibuze hari akantu twakoraho ibyo byaciyemo rero kugira ngo rebe iyi minota ko hari ibyo yahindura kuko yari ya minota iyi niyo minota yari ko nanone umenye ko nuza atari yatoje batuje ayabonga burara muzi cyane banakoze testa hari ku cyo
cyagiye kubwa abantu uze kubwa abajuriye mete yarahari ubwo rero umuntu bita attention Chiranski! Golazo! Golazo! Pamgita Charles Palais! International Yuji! Marinagasani! Et tu dois te dire Arazicha! Nemovichane! Avariba Kwamashi! Hey! Rayo Sport Chimé! Moise United, I cry, Subida! Fria! Subida Chimungo! Sobiri kibungo mu banyaburiro hari yazanu eba bawe haraza kigabiro musubireyo mwehuse mana nyagasani Rayon Sport kimwe eba bawe what a goal intundura zitigisana aracenga umuntu arerimina igitego cyiza byudap nziza zamuka n'umupira ariya elegkan Mana nyagasani we pepe hey hey bro deme kabisa attention biranje reka turebe kunda guhana muzamu enasa amanga ibene biki hey kuri umuntu bita ishimwe Fiston shaka umukinira nabi hariya peti umuhanga cyane ishimwe Fiston hey peti bazamumva funga baro neza cyane ishimwe Fiston tureka sini kufra ke twaho sport ni byo koko hey twagize muri ya minota nzi myiza ubu none sasa Adama Bakayoko ubu ngubu yakinjira dore ngo nyikibivuga nyibivuga njye mbizi dore nguyo reba shacyo cyazamuye Jesse Gipeti gifite imbaraga mu maguru man Adama ni umukinnyi muzakunda Nyarugenge mukamuhereza igikundiro akakinyunguta mukamwishimira uyu muntu namuhereka fe hoho na Fisto muzaba mumbwira mbabarira eh Man, va mutu kuyishu za kabisa. Atasura trebe. Paprey. Pira mtanganeza chane kabisa mfani mge. Haria kwa shinge Fisto. Chengu munu haria. Pops magike. Charles Barren. Bamu chenga neza chane haria. Chenga mjensio he. Man, siere me. Hey. Wow. Fantastic. Yala lelele. Give up with sliding tackle. Give up with. Hold your soccer. Mubanji bi nwaruna nyonzi bakoze. Murabibonye cyangwa. Bari mu nyanja ati mwigira ubwoba bw'imiraba n'iki n'imiyaga mutuse ibintu byose biratuze kire kimira neza barashyika bagerayo mana nyagasani Haruna ni muzima mwandika muri comment ndashaka amazina ye ya Haruna muyandikemo hana amazina ye yose ayo yitazira yose ayo mutazira yose amashya mushaka mwa yose muyanagemo ndabishaka iki cyo ndagishaka kamera ndabakunda cyane ndabemera ndabakunda pe oh bega abantu beza cyane hano reka tureko Framas United ku fraya equipe ya Mas United reka tureke birano beza cyane kabisa attention ni kure cyane hari muzabuga ndimo ndiye ni muremure cyane na kibazo
na kibazo ni muremure cyane attention tafata neza cyane sans problème.